kubaho na haraka haraka cyane ku isi baho umugisha ndetse n'umuvumo namenye ko kugira bice yatari umuvumo kandi gutunga byinshi ntibisobanuye umugisha turwane intambara ya Sihoni na Ogi mu bigaragara inyuma yaho tureba hari baramu atumwe n'abaraki ngo amuvumire ubukoko kuko yamenye neza ko bugenda n'umwihariko ntiyagoheka adutegera iba moti bayari babisofimu bagipeori ndetse no mu butayu Imana niyituremerera igamburuza imigambi y'umwanzi yo imivumo ihinduka imigisha mu izina ry'Uwiteka baba n'umwe nimumwiringire mumuharire byose ntajya arazi ko isezerano yasigiye uwamumenye n'ubutwari bwe tuzagera ku ntsinzi imivumo ihinduka imigisha mu izina ry'Uwiteka baba n'umwe nimumwiringire mumuharire byose ntajya arazi ko isezerano yasigiye uwamumenye ku mbaraga ze n'ubutwari bwe tuzagera ku ntsinzi Icyampa nkifiru kw'abakiranutsi bapfa kikaba ari cyo gisobanuro nyacyo cy'umugisha nta n'uwavuma b'Imana itavumye oya kuko Uwiteka yabashyizeho ikimenyetso umwanzi ntako adakora ngo adukure mu masezerano Arakina baramu bari impande zose Nyamara uw'Imana ihaye umugisha Ntabwo yamwongerera umuvumo Izakomeza kuturagira tuzagera i Kanani Tuzakomeza tuyinambeho uko byamera kose Ndugu yangu, iyo ni pasi wadi Inambeho hatagiru wa igutwara Imivumo